mu Rwanda urubanza rw'imiryango igera kuri 27 ituye mu murenge wa Nyarutarama mu mujyi wa Kigali rwari kuri uyu munsi ntirwabaye. Umucamanza asabye abarega gushaka umuhuza muri uru rubanza mbere y'uko urubanza ruba. Hari bamwe mu baturage bafunzwe n'inzego z'umutekano, itangazamakuru naryo ntiryorohewe muri uru rubanza. Ku murongo wa telefone turi kumwe n'umunyamakuru wacu Eric Bagirubusa. Eric, wiriweho? Wiriweho Venuste Nshimiyimana. None kuki uru rubanza rutabaye? Urubanza rwa rutewe rw'imiryango igera muri 27 ituye Kangondo Inyarutarama mu mujyi wa Kigali ntirwabaye. Bararegera imitungo yabo kuva mu 2016. Umucamanza yasabye ko habaho ubuhuza hagati y'umujyi wa Kigali niyo miryango yabashije kureka. None se ubwo buhuza buzakorwa bute? Ubwo buhuza ukurikije ukuri inteko iburanisha yabisobanuye, hagiye kubaho kumvikana hagati y'abaturage barize ndetse n'umujyi wa Kigali, bicare bamwe bagire ibyo bemera n'abandi bagire ibyo bemera kugira ngo bagire aho bahurira. Ibyo ni ibintu biteganijwe n'amategeko? Ni ibintu biteganyijwe n'amategeko, na mbere y'uko biba umucamanza yasabye abanyamategeko bunganira imiryango irega umujyi wa Kigali gusohoka bakabanza bakabiganiraho bakumva niba ubwabyo bishoboka. Baje rero basaba umucamanza kuko ahubwo ari we wa ababera umuhuza hagati yabo n'umujyi wa Kigali. Umucamanza yavuze ko hazabaho kuganira amatariki bazemeranyaho ndetse n'icyo bazaba basaba buri ruhande icyo ruzaba rwemeye. Avuga ko atazaza nk'umucamanza, ahubwo azaza ari nko ugamije guhuza ibyo biganiro nk'umuyobozi w'ibiganiro niba ariko nabivuga. Biravugwa ko bamwe muri abo baturage bafunzwe, ayo makuru wayamenye? Ayo makuru nayamenye na mbere y'uko ngera ku rukiko, kubera ko nagiye mpabwa amakuru na bamwe mu bagombaga kuza ku rukiko. Uwafashwe bwa mbere na mbere n'uwitwa Ihora Habona Jean de Dieu, bikavugwa ko yafatiwe mu kabuga ka Nyarutarama yitambitswe n'imodoka yari ifite ibirahure byijimye y'inzego z'umutekano. Ababibonye bavuga ko zamusohewe na mugenzi we zimumwambika amapingu zimuriza iyo modoka. Bikavugwa ko n'abandi bagiye bafatwa baziraga ko bari baje mu rukiko bambaye udupira tw'ibara ry'icyatsi twanditseho ngo Kangondo and Kibiraro need justice, ni ukuvuga ngo iyo midugudu yombi ikeneye ubutabera. Nanjye ndi ku rukiko, hari umwe mu bafashwe witwa Jean de Dieu Shikama, we bamufatiye ku hano kuri sitasiyo ya Rwezamenyo i Nyamirambo. Yampamagaye ambwira ngo ari gutabaza. Noneho igihe nsohotse mu marembo y'urukiko, inzego z'umutekano zari nyinshi cyane, hari harimo izambaye sivile zihita zinyura bahita bamfata amapantaro bamfata mu mashingu mba nuko turatera induru, abantu barahurura, abapolisi bafite imbunda baradukikiza bakambwira ngo injira mu modoka vuba vuba. Ndabangira ndababwira no muri abapolisi ndi umunyamakuru, niduhuje akazi kanyu, kubera iki mumbwira ngo njye mu modoka? Biba birebire nuko bakambwira ngo none ngo kubera iki ngo udatuje? Ntabwo ntuje kubera ko nimwe mutumye natuza, mureke mukomeza akazi kanyu nanjye nkomeza akazi kanjye. Gusa aho kuri burigade kubera ko niho nicyo nari ngendereye kumenya, kubera ko numvaga umwe wo Jean de Dieu Shikama numvaga ambeze nk'uri gushyamira n'inzego z'umutekano, ababwira ngo iyi brigade ntabwo nyinjiramo, icyo nkeneye nuko njya kuburanira imitungo yanjye. Aho rero kubera uko guserera n'izo nzego z'umutekano bashatse nko kubunkuramo ipantaro nkurikije uko byari bimeze, ubwo rubanda bashungereye nakubwiraho muri rusange nuko byagenze. Gusa ntabankubise uretse gushaka kumpoza isoni gutyo muri rubanda, bambwira muri njye mu modoka yabo nkabyanga, nta n'uwankomerekeje. Abo baturage se bo bari biteguye kuza mu rukiko bakaba bafashwe, bageze aho barafungurwa? Ntabwo bafunguwe bose, ariko nabashije kubona babiri bari ku rukiko bambwiye ko bakojejwe muri kasho ya polisi ahangaha i Rwezamenyo. Bambwira ko abari bambaye imipira y'icyatsi babaga babicaje ukwabo aho muri kasho, n'abandi bari bambaye imyenda isanzwe ari bi nabo barekuwe bari babicaje ukwabo. Gusa rero nahamagaye umuvugizi w'igipolisi cy'u Rwanda CP Jean Bosco Kabera ngo mubaze niba cy'abo baturage bazira ndetse n'umubare wabo, nta
abwo yanyitabye yambwiye ngo muhe ubutumwa bugufi nabo mwandikiye ambwira ko ari namba na nubu ntaransubiza agize cyaza kumbwira twaza kugitangariza abakurikiye radio ijwi rya Amerika. Eric bagira ubusa munyamakuru w'ijwi rya Amerika y'Kigali mu Rwanda, ndagushimiye cyane kandi ugira umunsi mwiza. Ushimye nange Venuse shimiye Imana. Dusubire mu Rwanda aho za kaminuza zigenga zikorera mu gihugu zivuga ko ingaruka z'icyorezo cya COVID-19 zatumye abanyeshuri bagera ku 10,000 bahagarika amasomo. Izi kaminuza zirasaba leta kuzorohereza zigahabwa inguzanyo yazifasha kuzahura ubukungu bwazo. Inkuru irambuye asumutakaboyi. Umuyobozi w'ihuriro ry'amashuri makuru na za kaminuza mu Rwanda Kabera Kariste avuga ko ubushakashatsi bwakozwe n'ikigo cy'igihugu gishinzwe ibarurishamibare mu Rwanda bwagaragaje ko amashuri cyane cyane yigenga aza mu nzego za mbere zazahajwe n'icyorezo cya COVID-19. Bwana Kabera akumvikanisha ko mu isuzuma bakoze basanze abanyeshuri bagera ku 10,000 barahagaritse amasomo kubera ingaruka zatewe na COVID-19. Aganira n'ijwi rya Amerika, Kabera yasobanuye zimwe mu mpamvu zatumye abo banyeshuri batakaza ubushobozi bwo kwirihira amashuri. Icyorezo cya COVID cyatumye bamwe mu banyeshuri bashoboraga kwishyurira kubera bakoraga batabasha kugaruka kubera babuze akazi. Ikindi ni uko n'ababyeyi nabo abenshi hari ababuze akazi, hari abo ubushobozi mu by'ubukungu bwagabanutse. Ibyo byose rero iyo bishyize hamwe ukashyiraho n'uko abanyeshuri bagiye bafungura mu byiciro kubera ibya social distancing, usanga rero on average amakaminuza yose yigenga usanga hafi 20% by'abanyeshuri batarabashije kugaruka kugeza uyu munsi. Uyu muyobozi asobanura ko kugeza ubu muri za kaminuza zo mu Rwanda habarirwamo abanyeshuri bagera ku 86 barimo abiga mu mashuri ya leta n'ayigenga. Ayigenga yonyine akihariye 58% by'abiga muri za kaminuza. Kabera asobanura ko usibye ingaruka zageze ku banyeshuri asanga n'amashuri yarahuye n'ingorane zirimo no gufunga. Ugereranije n'ubushakashatsi bumaze no kujya hanze bwakozwe na National Institute for Statistics, usanga education sector iyo yakubiswe cyane kurusha n'izindi sector zose ku kigero kiri hejuru. Ariko icyo tuzi cyo nk'uko mwana agiye mubibona muri kigero cya COVID hari amashuri menshi yagiye agira ibibazo bijyanye n'ubushobozi ndetse amwe akanafungwa. Ubu rero muri kigero cya COVID hatagize igikorwa byo biragaragara ko tabura n'andi yagira icyo kibazo. Madamu Mukankomeje Rose uyobora inama y'igihugu ishinzwe uburezi asobanura ko kugeza ubu batangiye ibiganiro n'abashinzwe imicungire y'ikigega cyashyizweho na leta ngo kizahure ubukungu bw'abikorera bwazahajwe na COVID-19. Leta yatangiye kubafasha kuko muri kiriya kigega cyo kuzahura ubukungu bashyizemo miliyari zirenga 12, ariko ntabwo ari amashuri makuru n'amashuri yigenga yo. Icyo twakoze rero ni uko twegereye icyo abashinzwe icyo kigega noneho bakazahegera bakaba babona inguzanyo kuko bashobora kuzabaha icyo bita working capital, amafaranga yo gutangiza gukemura ibibazo byihuse, ari uko bashobora kuzareba ideni ryabo ry'igihe kirekire bakaganira bakaba bareba ukuntu cyangwa se ry'igihe gito bakaba barishyira ku gihe kirekire. Ibyo bizaterwa na buri kigo na banki bakorana nayo. Ku banyeshuri bahagaritse kwiga, uwavuganye n'ijwi rya Amerika wigaga muri kaminuza ya Kibungo nayo iri mu zahagaritse, yemeza ko abanyeshuri nabo ubu bagizweho ingaruka zikomeye. Nitwa Nsabimana Pacifique, n'abarihirwaga na Farije, usanga abenshi bo baragerageje kuba basubira ku mashuri biremerera bakaba basubukura amasomo yabo, ariko nawe hari undi mubare w'abanyeshuri batakomeje kaminuza kugira ngo bayisoze. Mu banyeshuri n'igihumbi twari dufite urebye na 45 ngo bigeze bakomeza ishuri, hafi kimwe cya kabiri cyose. Noneho hakazamo ikindi cyiciro muri abo ngabo batize bafite icyizere yuko babona uburyo bushobora kugira icyo gusubira ku ishuri bagakomeza, ariko hari abandi bo bafashe umwanzuro neza yuko ishuri barihagaritse. Umuyobozi w'inama y'igihugu ushinzwe uburezi mu Rwanda yumvikanisha ko kugeza ubu nta ngengo y'imari leta ifite izafashisha abo banyeshuri. Birakomeye kubera yuko ntabwo ari ubukungu cyangwa se COVID yageze ku bantu bose. Hari n'abigaga no mu mashuri ya leta nabo biyishyuriraga, ariko ubu ngubu batakibishoboye. Natwe ikigega cyacu nka leta natwe ubwacu cyarajegeye kuko amafaranga tuyakura mu misoro. Impamyo ko leta izafata abanyeshuri bigaga hariya ngo baze gushaka buruse hano yenda babe babishyurira. Ubu rero ntabwo nakubwira ngo muri iyi bajeti turi mu gutegura ari
umubare w'abanyeshuri twaba twarashyizemo y'abana bigaga muri ariya mashuri. Icyo cyari ikintu cyaganirwaho mu rwego rwa politiki. Leta yashyizeho ikigega gishinzwe gufasha abikorera kuzahura ubukungu bwabo bwazahajwe na COVID-19, ariko benshi mu bikorera batangaza ko kugana iki kigega bikigoranye bitewe n'amabwiriza asabwa kugira ngo umuntu abe yahabwa iyo nguzanyo. Assumpta Kaboyi, Ijwi rya Amerika, I Kigali. Aha niho dusoreje aya makuru hamwe na Mukubiri ya Baro wamfashije kuyabagezaho. Mbashimiye cyane kuba mukurikira Radio Ijwi rya Amerika buri munsi kandi muri benshi mukomeje kugira umunsi mwiza.